nanyuzwe n'ubuntu bwawe mwami urakomeye kuba ndiho mbikesha wowe urakomeye iyo ndyamye iyo mbyutse ndindwa nawe muri wowe harimo ubuturo bwacu iteka iyo ndyamye iyo mbyutse iyo ngenda ndindwa nawe muri wowe harimo ubuturo bwacu iteka baratarama baratarama bashima Imana bibuka w'Imana yabakuye bashima Imana baratarama baratarama bashima Imana bibuka w'Imana yabakuye bashima Imana baratarama baratarama bashima Imana bibuka w'Imana yabakuye bashima Imana baratarama baratarama bashima Imana bibuka w'Imana yabakuye bashima Imana baratarama baratarama bashima Imana bibuka w'Imana yabakuye bashima Imana. Ayaya Mana ni nziza niba hari ahantu Imana yagukuye yutaramira Imana haleluya yutaramira Imana ubwire ngo turagushimiye Imana. tukabibona ibitariho tukagendera mu butsinzi amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo tukabibona ibitariho tukagendera mu butsinzi ubuntu bwawe nibwo bwangize uwundi we Mana ubuntu bwawe nibwo bwanzuye Mana we bwankuye kure bungira umwana mu rugo none umugendane Mana wanyeretse ineza ineza wanyeretse ineza ihambaye wanyeretse ineza ineza wanyeretse ineza ihambaye wanyeretse ineza ineza wanyeretse ineza ihambaye turabwo gukomera kw'Imana
gucogora nubwo amaso yashira mu biraro isezerano nubwo banyiri icumbi bavuga ngo yarandutaye ariko abafite ikimenyetso isezerano amasezerano umwami Yesu yamaye yose yayakomeresheje imbaraga z'umusaraba tubahaye ikaze bene data, Imana ibahe umugisha.